Muraho neza bakunzi ba Home 250 News TV turabasuhuje mwese aho muri atanukanye hirya no hino muri America, muri Afrika, Australia n'ahandi hatandukanye no kurai turabasuhuje kandi dushimira mwese mwakoze subscribe kuri Home 250 News TV. Tunashishikariza kandi abo mwese mwese mutarakora subscribe nyaboneka mukore subscribe kugira ngo tujye tubagezaho amakuru atandukanye, duhura n'abantu batandukanye batuganiriza ku bintu bitandukanye kandi byubaka sosiyete. Uyu munsi rero dufite umutumirwa tugiye kuganira, tugiye kuvuga ku bintu bitandukanye. Arahangaha reka tumuhereze ikaze. Urakoze cyane Gasheja. Amazina yanjye nitwa Rugamba Majabo Faustin, nkaba ntuye hano muri Ohio. Ni state ya Ohio, umugi ni Dayton. Ndumva aricyo naba nkubwiye. Urakoze cyane. Hari benshi mu muzi cyangwa se muzi kuva mu Rwanda, hari ibintu byinshi yakoze, niyo mpamvu twamwegereye ubu ngubu ahangaha studio ya Home 250. Niwe twamusuye, tugiye kuganira tumenye Rugamba mu by'ukuri. Ni Rugamba tuzi, ni muntu ki, akora ibiki kugeza ubu ngubu? Agiye kutubwira ibintu bitandukanye. Umaze kutubwira amazina, ese umaze igihe kingana gite ahangaha muri Amerika cyangwa se muri Leta Zunze za Amerika? Urakoze cyane, kibazo cyiza. Maze imyaka ubu ndavuga ni hafi umunani kuko nageze hano muri 2012. Ubu turi muri 2020, ariko 2012 yari irimo irangira, ubwo ni irindwi n'amezi. Urumva ko ntabwo ari igihe gitoya. So naje mvuye mu Rwanda nsohorera muri leta ya Texas, umujyi bita Austin. Then ubuzima iyo bugenda bukujyana, nturaho gato ahitwa za Michigan, ubuzima bwangejeje muri leta ya Ohio. Ubu niho ndi. Yarakuzi cyane. Ubu ngubu rero ahangaha turi ni muri leta ya Ohio. Rugamba twamwigereye nk'umuntu uzwi cyane mu bijyanye n'umupira cyangwa se wakinnye ibijyanye na football. Turagira ngo tubwire Rugamba ni muntu ki, yatangiye gukina football ryari, umupira amenye ko afite impano ryari, cyangwa se yatangiye kubona ko afite impano ryari, ese umupira uracyawukomeza bimeze bite? Urakoze, ikibazo kirumvikanye neza, kiratomoye. Njyewe natangiye umupira nari mu Rwanda, niho nakiniye. Ndumva ni kera kuko twatangiye kuri za karere, ngira ngo urabizi, ntabwo ubuzi uko ejo bizagenda, cyane twe wenda nko ku gihe cyacu ntabwo byabaga byoroshye. Amavantaje yo kubona imipira isanzwe, ibibuga byiza, ntabwo byabaga ari ibintu byoroshye. So njyewe rero wenda nihuse umupira na utangiriye aho bita Ibyumba, Igicumbi, ariko twari tuvuye ahantu bita Ikibungo muri Demir, twimukira Ikibungo, Ibyumba, tuba ahantu nyine bita Igicumbi. Niho hantu byibura nakubwira ko natangiye gukina umupira, kuko Ikibungo twakinaga za karere bla bla ibintu nk'ibyo. Ariko noneho Igicumbi, kubera ko hari timu ya Zebra, ubwo kwa kundi nyine umwana atangira ntabwo ubuze ibyo urimo ubukina, uvuga uti reka nishimishe. Ariko njyewe muri njyewe narabikundaga cyane. Then ngeze Ibyumba, kuko byibura hari na club yakinaga Premier Division mu Rwanda, ubwo dutangira twakinaga inkambi yari ihari mu bana. Nyuma za kuzamuka njya muri junior za Zebre, junior za Zebre nazikiniye nko hagati ya 2005 na 2004 gutyo, na gatatu hari wenda kunatangiye ndi muto cyane. Ubwo ndakina nzamura buhoro buhoro, tuzamuka bigera ubwo njya mu ekipe nkuru, ndakina muri Zebre 2008. Ndumva narayikiniye ndi kapiteni.
kikaci kwa kundi natangiye ngira ngo ni ibintu biraho ngezaho ntangira kumva ko ari ibintu bishobora no kugirira kungirira kamaro kuko mu mashuri yanjye nize ntago nigeze nishyura Minervari cyangwa scholarship ni sporo yamfashije uwo mupira w'amaguru abantu benshi wenda baba banziho igikorwa cya football abantu banzi ni benshi cyane ubwo noneho wenda twivuze dusubiye gato kuri iyo zebre nayikiniye 2008 2009 nyivamo njya muri Musanze ninaho gato ariko amasezerano yari hagati ya Zebre na Musanze ko bagiranaga ibintu by'amasezerano kugira ngo umukinnyi ave muri club aje mu yindi byabaga ari ibintu bigoye biza kwanga Zebre izanamo akantu kamananiza nyuma sinakinira Musanze then 2010-2011 nkina i Kigali mu Interforce kuko nari nabanje kujya ku ishuri nize ku kigo bita Adegi Gituza niho narangirije secondaire ahantu mu Burasirazuba mu karere ka Gatsibo ngira ngo n'abantu baho wenda ndabasuhuje bazabasha kubona iyi interview turimo tugirana na kintu kinyamakuru cyanyu Home 250 bo ubwo nabasuhuje mbese mu magambo make then ubwo nihuse ubwo Zebre nyine yamaze kuzana aho iryo naniza ubwo ndimo ndakubwira ikintu nagenze amuka ubwo namaze kwibona mu impano mbona ndi umukinnyi ubwi abantu twari dutuye mu nkambi yari hari abantu ntabwo babaga uwo wabaza wese n'umukecuru yabagazi umuntu bita Rugamba kubera wa mupira kubana n'abantu neza ariko kuko byose nyine biba bijyana ubwo ndavuga ati reka manze njye kwiga ndagira njye ku ishuri ndangije secondaire 2010 mpita nsubira muri ya sport rero noneho neza nta kinziga nibwo nakinnyemo gatoya kuri iyo Interforce na 2010-2011 transferi yihuse injyana muri Sunrise nayo nayigezemo 2011-2012 nayo kubwa amahirwe hari ukuntu nyine ibintu bigenda neza aho hagera bangira kapiteni wayo ngira ngo ni ikipe izwi cyane iri muri ntuze iri muri Premier Division iri hari aho bita Nyagatare niho ikorera ariko ubundi yahereye aho bita Rwamagana iyo nayo ni club nakiniye nari kapiteni wayo amakipe rero icyo gihe noneho nari maze kumenya icyo nifitemo amakipe yari arimo nshaka menshi then mpita mbona transfer yo kuza muri Amerika ubwo muri ibyo nuvuga ngo navuye muri Sunrise mpita nza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuvuga ngo ubuzima muri Ambref mu magambo makeya w'umupira w'amaguru naho ngaho bwabaye buhagarariye mu Rwanda guhera izo za 2005 ndi muri junior ya Zebre kuzamura kugeza 2012 muri Sunrise then nkaza muri Amerika bukayise gacikiraho ngaho nza muri Amerika ubwo wenda ikibazo gikurikiraho urambaza ute se ubuzima bwo muri Amerika bwo umupira se waje kukomeza byagenze gute icyo turaza kukigeraho nacyo ariko umumvise yuko afite amateka maremare muri football yakinnye mu makipe atandukanye kandi yagiye agira ibigwi bitandukanye nk'uko mwamwumvise guhera kiri mutoya kugeza muri Sunrise anariho sanaho yahagarikiye umupira mu Rwanda tujye kureba wakinaga uwuhe mwanya muri icyo gihe mbo iby'imyanya rero njyewe nari icyo bita polivara ubundi byaterwaga na club cyangwa n'uburemere ikipe ifite kuko wenda tuvuge nk'aho mu nkambi baga nakina imbere nakina hagati muri Zebre nakinaga inyuma kuri gatanu hari inyuma muri defense nyine imbere y'umuzamu ko ndabyibuka twigeze gukina Coupe de la Paix igikombe cy'amahoro 2010 dukina na APR hariya i Nyamirambo ariko icyo gihe ndumva narakinnye hagati so rero byaterwa na hantu umutoza agukeneye nubwo ngo njyewe nabaga ndi tayari
ahantu hose ariko byukuru umwanya abantu bambonagaho bari banziho iyo nabaga ndimo gukina inyuma umudefense umwataka yaba gafite ikibazo cyo kuvuga ngo aratambuka urakoze cyane byumvikana yuko rero umwanya wowe wiyumvamo cyangwa se ukunda cyane uretse kuba abandi bakubona nk'aho umukinnyi uri ushobora gukina ku myanya itandukanye birumvikana ni gatanu cyangwa se muri defense bo icyo kibazo umbajije navuga ngo yego ariko muri zebre muri junior nakinaga kuri gatatu ariko maze kuzamuka muri zebre muri kipe nkuru nakinye gatanu ya ariko ngiye aho hantu kuri gatanu nari nabaga donc kwa umugani wawe hari ahantu umwanya ububona ukabona kabisa hano wabikora nukuvuga ngo kuri gatanu nabaga mvuga ati hano kabisa ni byiza ndabikora neza kuko ndabyibuka no muri sunrise nayikinyemo ariko nyikinamo nkina kuri gatatu kuri kabiri nubwo ngo hinisha amaguru yombi uburyo ibumoso left and the right iyo ayo maguru yose ndayakoresha muri sunrise nakinye kabiri muri interforce nakinye gatandatu muri zebra nakinye gatatu gatanu so nubwo ngo kuvana kuri nimero 6 gusubira inyuma umwanya wose wampa namagingwa ya na ukina neza nabikora nubwo ngo rero wenda kubyanye n'imyanya reka tuvuge ko nari umu defender niyo umwanya nakinaga ariko bitabujije ko nakina no hagati cyangwa imbere ah urakoze cyane ari Paul Vara rero babyumva n'umwanya wari wose ushobora kuba yakina cyangwa se yagiraho role kandi akayikora neza tujye kureba mu makipe yose wabayemo mu Rwanda cyangwa se naho wakinye niwe mutoza wabanye nawe ukumva ko wagushimishije cyangwa se ukavuga ati gukinira gukina muri ikipe itozwa n'uyu mutoza ni byiza cyane niba binashoboka utubwire n'izina ry'uwo muntu yabarinde ya urakoze bo njyewe burya ibintu umuntu abivuga bimeze gutya nubuga ngo nahuye n'abatoza benshi nkuko bivuze ariko burya wa mutoza waragukuye mu bwana akagukuramo mentalite y'icyana akagushyiramo mentalite iri professional iri professionnelle navuga ko ari we muntu waha gaciro ariko bidakuyeho ko nabo bane nagiye impura nabo batari beza nabo bari beza ariko umutoza wa ntoje n'umutoza witwa Eric yakinye zebre ageza ajya muri retirement aradutoza ubu ngubu hari ibintu yadutozaga akagucyaha akakubwira ibi kandi rwabaga ari urugendo rukomeye kuko nuvuga ngo ahantu twari dutuye kugera kuri stade hari urugendo rw'isaha irenga yenda n'amaguru hari abantu bantangaza wena nko kuri iki gihe ushobora kubwira uti kina umupira ndabona ufite taro ufite impano akabi kinisha kandi haragenda wenda n'imodoka cyangwa ni hafi cyane ariko twe twagendaga n'amaguru amaguru kaba ushobora gusaba n'umunyonzi lift akayikwima right urumva kuribaze kuva hariya ku gihembo ukagenda kuri stade ngira ngo urwo rugendo rarwumva rurimo kandi bya ni kuvuga ngo umutoza yagomba gusanga turi muri stade twamaze kwambara twiteguye imyitozo birumvikana nta guciye mu jambo hari ni ukuvuga nuko wabikundaga kandi ugakunda n'ibyo ukora nakundaga umupira cyane cyane na hano ndawukunda kuko wenda niza kugera no kubyo muri Amerika nkoresha amarushanwa muri state zose ngatumaho abasore abavandimwe bose twagiye tubana baki bose bakazana ama team kandi avuye muri state zitandukanye ariko biba bisaba kwitanga kuko hari ibyo utakaza n'uwo mwanya wo kugenda uhamagara buri umwe wese byo byonyine nabyo ubwabyo biba byerekana ko icyo kintu gikunda urakoze cyane so rero tugiye kugera noneho wabakinnyi mu bakinnyi waba wibuka mwakinanye cyangwa se harabakinnyi mu kivugana mu bantu mwakinanye icyo gihe okay urakoze cyane kuko barahari n'uwo abo batoza ndimo nkubwira baracyahari witwa Kamarade abakinnyi twakinanye abo muri zebre yo kuko urumva ni 2008 abenshi wenda bashobora kuba
Abo mukivugana ubu ngubu. Eh, bashobora kuba muri Zebre wenda batagihari, abenshi barahari ariko ntago nahita mvuga ngo kanaka, ahubwo wenda nakubwira nk'abo mu team nasorejemo iyo Sunrise. Barahari tuvugana bakina no muri za police za pere zaki bakina mu club meza arimo witwa Ngendahimana Eric akina muri police hari witwa Mushimiyimana Regis akina muri Sunrise hari nabandi benshi nubuye mukinyi rero mwakinanye cyangwa se mukinyi mwakinanye kumva kabisa muratera umupira mugahuza mugahuza yaba narimo muri equipe mugava ukavuga uti ewan tugomba gutsinda byanze bikunze bo abakinnyi rero umuntu aba yaragiye akinana n'abakinnyi benshi urumva ukinnye muri Zebre ukinnye bo muri Zebre tuhere wenda muri club by club nakinaga n'umusore witwa Segabiro Mezak yarabiretse yagiye mu bundi buzima ariko Segabiro iyo nabaga mufite imbere naramubwiraga ati shaka igitego njyewe umbwire ku kidefanda yaranyumvaga kabisa kandi yari mu mwataka mwiza Segabiro yarabikoraga neza cyane kamarade nawe tugikinana atari umutoza yari umukinnyi mwiza utanga kuraje cyane kuko agira ishyaka riteye ubwoba nta muntu nari nabona mu bantu nakinanye nabo kuri iyi si ugira ishyaka nka kamarade urakoze cyane ubu ngubu ruhago imeze ute cyangwa se umupira w'amaguru uhagaze ute ahugereye muri Amerika bimeze bite warabikomeje nangwa se bimeze bite urakoze ikibazo cyiza bo nagize muri Amerika 2012 muri leta ya Texas then to dukora ya tryout hano muri Amerika rero hari abantu benshi bitiranya ibintu ushobora kuvuga uti ngewe reka mve mu Rwanda nakiniraga Rayon Sports ningera muri Amerika nzabona team kubera ko nakiniraga mu kipe yo mu Rwanda ikomeye club ntago hano ariko bakora hano bisaba ahubwo kuba ufite aba agent urukumva noneho waba umaze ufite aba scout abantu bakuvugiye wenda ndaguhereza nk'urugero hari umukinnyi wavuye muri Rayon Sports ni umwana ikinanye na Petit Frere Gafishi bakinanye muri Academy ya Pere yitwa Abdul Rwatubyaye akinira n'ikipe y'igihugu ubu ngubu ariko kugira ngo aze muri Amerika kine nuko yari afite aba scouts aba agent noneho bakagusoutinga iyo waruri bakohereza bakagirana contact n'aba ama club yo muri Amerika ntago Abdul kubera ko ari umukinnyi ukomeye mwiza yaza gutyo gusa nkuko twaje ngo azabone team ntago byakunda kuko barahari ingero nyinshi bari barabakinnyi beza bitwa Baserugaba Eric hari nabandi basore benshi cyane bavuye mu ma club yo mu Rwanda kandi bari bazi gukina ariko ugera hano ugahita wibagirana bitewe nuko ibintu yes ntufite umuntu uri bugukonnecting kuri club zikomeye yes gusa aho bitandukaniye ni wacu club za hano yabi yoroshye yabi ikomeye zirakomeye ku paraporo wenda nizo mu Rwanda niko nabivuga nubwo yaba ari wakwita kwa kina muri club yo hasi bafite uburyo baba baradusize iwacu muri Afrika usanga ni ikipe wenda itanazwi cyane ariko ushobora guhuza n'ikipe yo mu kicisho cy'ambere mu Rwanda ikaba yayitsinda yes urakoze cyane so nukuvuga ngo rero ko bisobanuye uko numva biri iyo ugeze ahangaha muri Amerika bisaba kuba ufite umuscout kugira ngo ube wakomeza kariya yawe cyangwa se umupira wawe uramutse utamufite nuvuga ngo byakugora kugira ngo ukomeze ukine umupira okay ndagisubiza icyo bo nukuvuga ngo hano muri Amerika yuje uri mukuru uri over 18 utari wije muri high school muri college ntabwo ushobora kubona team niyo waba ukina nka Messi biragoye kuko bagukura hese ntago hano bafite uburyo ibintu byabo bimanaging ababyoroganiza nubwo ngo nkanje nza naraje njya gukora tryout mu kipe ya Austin Aztecs irahari ni ikipe yari semi professional ndayikora Aztecs twari nk'abantu nka 200 ndayitsinda ariko still ntago nabo bahembaga nubwo ngo biragusaba uyikinemo numara kuyikinamo nugira imana urajya mu kipe zikina MLS cyangwa ziri hasi ya MLS kuko yari nko mu cyiciro byibura cya gatatu gutyo cyari cya kane urumva ubwo rero
aragiye nkuri yo teste ndatsinda ariko kuko wa mugano udafite na wa mu sponsors wawe niko umuntu urugenda upushinga ngo gushakira mayira de police uri numwirabura ntabwo ntinya kubivuga yuri umwirabura nabwo hari avantage ibigucikaho hano muri bino bihugu by'abazungu urumva ibi byose ni ibintu umuntu wende uri mu Rwanda cyangwa nahandi uri kutwumva agomba kumenya nubwo ngo nibuje muri America wari umukinnyi mwiza singuci intege ngo mvuge kutakina ariko biragora kugira ngo ubone club iri buguhembe uvuye muri Rayon Sport yawe uvuye muri APR yawe yaguhembaga utirekana igiye muri America gukina uzaza muri America gukora akazi bisanzwe ariko gukina uzakina nk'abandi bose ariko ntago uzavuga guti ngiye gukina nje kuba umunyamwuga kuko bisaba kufite agent okay. Yeah, byumvikanye rero bisaba kugira ngo ubufite umuntu gu sponsoringa cyangwa se ugufasha kuba wagera kuri dreams zawe zo kuba wa hari indi career cyangwa se hari ubundi buzima bwa football wakwinjiramo bushyashya kandi buzakugirira umumaro. Hari ikintu wakomoje wavuze yuko hari amarushanwa ujye organiza ashobora guhuza ama state atandukanye hirya no hino muri America bakaza bazahangaha cyangwa bigenda bita ubundi byorganiza mu buhe buryo. Yeah, urakoze cyane. Bo ubu ngubu ukuntu nabitangiye ngera muri America 2012 twari abanyafrika bakeya reka tuvuge by'umwihariko bavuga ikinyarwanda nabwo nagomba kubyorganiza ahubwo icyo gihe ngiyewe nakoze etide narize nigira ku bandi nubwo ngo hari abanyakamerun barandikritaga kuko narakinaga kabisa urumva umuntu waruvuye mu Rwanda kina mu maclub akomeye kubyagenda kose hano ntiwabura amaclub ugenda ukinira noneho mbona uburyo ibintu byabo biri organize bakoraga tournoi yizenguruka igihugu cyose cy'America noneho bakavuga bati uyu mwaka bizabera muri Georgia uyu mwaka bizabera muri Texas uyu mwaka bizabera Arizona donc bo bakabipanga noneho ngiye ndabireba kuko ndabyibuka nabitangiye byari 2013 urumva nageze hano 2012 2013 direct mpita bahita banyemvita ndagenda ngiye gukinira umugi wanjye wa Austin ndiga dari uburyo ibintu byabo babyorganiza ndabibona bukurikiyeho tujya barongera barandikirita njya kubakinira muri Georgia Atlanta tuzana n'igikombe ewana abatipe ndagenda niga indi rushanwa ryakurikiyeho dukorera Texas ni hari mu rugo naho tugera finale hagwa imvura nyinshi ariko finale ntiyarangira ibihembo babigabanya ikipe ebyiri zageze finale ubwo rero ngiye icyo nakoraga icyo gihe nubwo navuga ati hano bano bantu baturutse muri Afrika del West bafite uburyo ibintu byabo babyorganiza bafite mwo ukuntu bahura bagasabana yes noneho ndange ndavuga se bino bintu twe ndavuga ngiye ndimo ndabibona ukuntu bigenda kuko ari uburyo bakoraga bagakora competition na tournament barangiza bajye guhemba kuri finale bakaba bakodesha amasale hari abakobwa bari buza n'ibihembo batetse nuko ukabona ibintu byabo biri bien organize ukuntu yes noneho ndangije ndavuga bino bintu nanjye ngomba kuzabibwira abantu biwacu bavuga ikinyarwanda tukareba icyo twabikoraho yewe niyo baba batanavuga n'ikinyarwanda gusa nuvuga igiswahili niki kuko buri wese muri sport nta muntu uhezwa uwo ariwe wese agomba kukujoininga igihe yumva abishaka noneho ndangije ninako namwe muri ko kumuza muva muri Afrika n'abandi benshi ubwo ntangira kugera ngira connection noneho n'aba bantu twakinanaga mu Rwanda bose ndababwira ariko mwareka tugategura amarushanwa barambwira se birashoboka ndabwira ati byakunda kubera ko nari mfite iyo experience rero ndabitegura birakunda nge namfata bamwe biragorana nyine state ziba nkeya ariko ziraza urumva niba tuvuge wenda twarabonye nka state 10 nta kumuntu abatagize baraza duhurira aho bita Indianapolis turakora turakina ejo bundi umwaka ushize nabwo byabereye hano muri Ohio nabwo narabiteguye neza cyane nibihembo dore ngikira n'igi ahubwo uranyibukije dore wenda nuko cameraman araza kugikamera kikira hari igihembo n'umwaka biranditswe urumva nubwo ngo ni nta marushanwa ngiye wintegura mfatanyije n'abagenzi banje kandi bikagenda neza umwaka ushize byabereye hano muri Ohio umwaka utaha tugomba kubishyira handi tugira imana iki cyorezo cya corona nacyo kisiza abantu amahoro
bishobora kubera ahandi kuko byabereye muri Ohio bishobora kuzabera ahandi eh ubwo nzaganira n'abagenzi banje turebe icyo gukora urakuzi cyane yeah ubwo aho hari uburyo bategura amarushanwa cyangwa se bakora uburyo bwa organization zo kugira ngo bisuganye nk'abantu bahoze bakina cyangwa se bagikina umupira tujye kureba rero umuntu ukiri muto yanga hari urabiza abanyafrika benshi bakunda umupira cyangwa se football barayikunda cyane ariko igeze ahanga usanga benshi bita kuri basketball ari cyo kintu bitaho cyane wabwira iki umuntu gifite cyangwa se umuntu umwana muto gifite inzozi zo kumva yuko azaba nka Messi, Cristiano Ronaldo n'abandi bakomeye ku isi bibihangange uwo muntu wamubwira iki cyangwa se wa ni yenama wamubwira kugira ngo inzozi ze azazigereho nimwe uburyo yacamo kugira ngo azabe umukinnyi yifuza kubaho urakoze cyane ni ukuvuga ngo nta nubwo ari hano muri Amerika gusa reka tuvuge umuntu wese utwumva urimo kutwumva uri kutureba aho waba uri hose ukiri umwana mutoya ushaka gutera imbere siporo yariyo yose nishakiye kuba football gusa ishakiwe na volley basket siporo yariyo yose nishakiwe ni yamagare ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere inama ngiye nabaha nta kindi icya mbere ni discipline discipline rero y'umuntu avuze discipline ibikubiyemo ibintu byinshi nubwo ngo harimo gukunda icyo ukora harimo kubahiriza igihe uri kumva harimo noneho kumenya uko umubiri wawe ugomba kuwutwara niba tuvuge wenda nk'iki gihe tugezemo njya mbona wenda nk'abana bacu siri tuwe na nk'ahantu muri Amerika wenda honde usanga nk'abana baranywa ibintu by'ibiyobyabwenge ukabona umwana w'ababyeyi baramuzanye bamuzana ari we bavuga bati reka twe turashaje uyu mwana naze wenda azagira icyo yimarira umwana yagera hano ugasanga ntashobora no gukora akazi ipantaro iragwa iri hasi apfumuye amatwi agize ate ibintu byose ukabona ari jambije pe uwo nguwo rero ni ukuvuga ngo hari n'abo mfite mu ingero benshi hari abana benshi na natozaga muri za Michigan nahe babaga bafite tala ariko ukabona ukavuga se uyu namubyazamo umusaruro gute ikinyabupfura ki ari hafi ya ntacyo sibyo niba uri umwana muto ufite imyaka 17 15 16 utangira kunywa inzoga ukanywa itabi ukajya mu wenda no mu biki no mu bakobwa nibiki hatwe twatangiye kuba wakundana n'umukobwa cyangwa iki dufite mu myaka 20 renga urumva iso urumva rero ibintu biba bitandukanye urumva rero ufite umwana ufite imyaka 15 14 ugatangira kukundana n'abakobwa ugatangira kunywa itabi muri ibyo byo bwenge byose ntabwo ushobora kugera kuri zanzozi wowe uri mumbaza n'uvuga ngo rero ikintu bagomba gukora uri mutwumva wese utureba pano uri muri Amerika gusa niba sporo deja uri kumva ufite impano tala Cristiano ntago yize ntamashuri yize n'umupira nabandi bakinnyi benshi cyane bakina ntabwo ari uko baba barize amashuri ahambaye ahubwo nuko icyo abazungu baturusha iyo abonye umwana wafite impano aramureka akabari yajyamo n'ukwiga akamubwira ati nta kibazo bireke gindukine niba basket babona bizavamo neza gindukine ariko selo la condition condition izi ni ya discipline ndi bugarukeho kwitabira umwitozo kumenya kumanajinga umubiri wawe wirinda kuwushyiramo ikintu cyari cyo cyose gishobora kuwangiriza ikindi ukubahiriza igihe ugakunda nibyo ukora nkuko urabona bino bintu byawe kubikora n'ukubikunda hari abibona uri hano bakagira ngo urimo urakora ubusa no nubwo ngo bino bintu ntabwo ari buri wese wabikora yabona birimo biramutera igihe urukumva ariko iteka kugira ngo tugere ku kintu nuko tubanza gukora banza ukore noneho amatunda cyangwa umusaruro uzaza nyuma abana batoya rero ngiye icyo nababwira nuko mushobora kugira uti kora utitaye ku by'inyungu ukore cyane niba ari entraîner mu mutoza kubwira ati turakora entraîner makabiri ku munsi shyiraho indi imwe cyangwa ebyiri nugera mu rugo wikoreshe ubitekerezeho cyane urumva abitekereza avuga ati eske koko amugana nshobora kuba nka kanaka urumva ndaguha urugero nk'uyu Abdul n'umwana nyine twarimo tuvuga w'umukinnyi es nigeze kugera muri academy ya APR nagiyemo nuko ntayibaye mu gihe nayikinnyemo gato Abdul yari umwana mutoya
mutoya ba ewa n'abatoza batereraga nkiriya bagafata abandi bakinyi Abuduru n'abandi bitwa ba Bertrand n'abandi bakabajugunya bakabata hanze urumva ariko abana babonaga uburyo abatoza batari kuba hagaciro bagakora cyane bavuga ati ah buri wasanga hari cyo ndi kubura barakora barakora barazamuka none nibo aba nibo bakinye ubu ngo b'igihugu kiri kugenderaho sibyo yes Abduru ni nkingi ya mwamba mu kipe y'igihugu ariko ndakubwiza ukuri ko muri academy ya APR atakinaga sindimo kubeshya agafisha ari hano barakinanye muri academy yaza nawo akabitangira ubuhamya Abduru yari umwana adakina urumva ariko kuko yakoze kavuga ati ibataka ya gym agakora iki agakora kikoresha entraîner maze ugakora cyane cyane utera imbere wirinda ibiyobyabwenge ushyiramo n'ikinyabupfura ndumva wenda kuko urumva ntago twarambanya ikiganiro kiri hafi no kurangira ariko ikintu ngiye navuga mu magambo make kundi ibyo ukora ugira ikinyabupfura wubahiriza igihe ibintu byose birashoboka kuri isi cyane rwose niba ubona umwana hari ikintu ubona ashoboye hakiri kare wenda reka mbibwire n'ababyeyi umwana ari mutoya mufashe buri iyo niyo mpana afite mufashe niba ubona ashoboye gukina bimuhe neza umwereke inzira umugurira ibikoresho niba ufite ubwo bushobozi umwana azavamo umukinnyi mwiza niyo cyo kintu navuga rero impano impano hano buri kintu cyose kiba gishoboka cyane kuko niba wagikunze wakina iyo football wakina volleyball basketball baseball umupira umukino wose ushoboka igihe bishoboka wowe wumva muri wowe bikurimo wabikora wubahirije ibyo twavuze hejuru urakoze cyane iyi ni Home 250 News TV turi kuganira cyangwa se twasuye umwe mu bakinnyi cyangwa se umwe mu bantu bigeze kugacishaho cyangwa se bakina kino uwo mupira batigeze bawureka ariko bamenyekanye cyane muri football mu Rwanda tugiye kukubaza muri career yawe mu Rwanda ariho dusubiye nibihe bigwi cyangwa se nikiye kintu cyiza wagize ukumva yuko n'ubu ngubu utekereza ukavuga ati kiriya gihe cyambere igihe cyiza cyangwa se wari umwaka wanjye mwiza muri kariya nagize mbi cya football ibi umupira rero urafa ibigwi cyangwa ibihe byiza bigenda biba selo wenda nu uko imyaka igenda ihita urya uko imyaka igenda izamuka ni nako ni byiza navuga bigenda birushaho kuba byiza tuvuge wenda navuye aho narindi mu nkambi igihembe njye mbona benshi bo batinya ngo no kubivuga njye niho navuye njyewe navuye mu nkambi noneho nkinira inkambi bo noneho kubona promotion yo kuya muri junior za Zebre iyo yari intambwe kuri icyo gihe numvaga nishimye mvuga ati mvuye rwenda ku rwego rwo gukinira inkambi ndimo ndakina muri junior za Zebre ngiye gukinira kuri Stade Amahoro i Kigali cyabagari kuko cyo giya ama team yageraga junior nizo zabanzaga zigakina zavamo abakuru bagakina yes tugeze Bray bayifite n'abakinnyi bakomeye cyane kabisa b'abanyamahanga n'abanyarwanda bari bahari b'igicumbi nahe babaga ari abahanga kabisa noneho wenda nihuse aho iki cyo cyaranshimishije ariko ikintu nge nabaga cyanshimishije mu mupira mu Rwanda nuko nize nkarangiza amashuri yanjye kubera umupira yes byaramfashije biranshimisha nta ababyeyi banjye babaga muri Congo nago rero nagombaga kubabwira ati munyohereze Minervale ibiki namaze kandi igitangaje bambuzaga gukina najyaga gukina ndabyibuka kera twataha bakadukubita turabana gukubita ibyo wagiyemo ni ibiki ariko nyuma baje kubona ko barandenganyaga nibyo ndimo nabibwira n'ababyeyi umwana ni ubona ikintu agikunze mureka gikore gipfa kuba atari ukwiba atari ukwica reka gikore wasanga ari wo mwuga we mwabyumvise rero babyeyi niba ubona umwana wawe ufite impano runaka cyangwa se binakunda gukora mu buri munsi gerageza nawe urebe icyo wamufasha kuko utazi icyo azaba mu minsi iri imbere ikindi kindi wenda ngiye kukubaza ni iki kintu ushobora kuba warahuye nacyo muri kariya y'umupira wawe kikaba ari ikintu cyakubabaje cyangwa se udateze kwibagirwa urakoze cyane mbo njyewe ndavuga wenda nk'ibintu bibiri nakinaga muri Zebre
2018 nari mfite forume kandi nkiri muto cyane nari mfite nk'imyaka 10 ninga 18 gutyo noneho umva 2008 I'm sorry ntabwo ari 18 ya noneho icyo gihe ikipe itwa Musanze yari ikipe nziza ihemba imeze neza hanyuma tujya gukora yo test nge na mugenzi wanje twakinanaga muri defense witwa Clement Muneza noneho ngezeyo tumara igihe hanyuma Zebre yanga kumpereza ibyangombwa transfer injyana muri Musanze bashaka kuzana ibintu byo kunaniza hanyuma ndababara cyane byarambabaje kuko nari ngiye kubona amafaranga Zebre ntiyahembaga hembaga utuntu turaho n'uduprime urumva nari ngiye kujya muri club ihemba idukorera lokale buri kimwe cyose ariko baramfrena kuburyo bamfrenye nkagira n'ikibazo mpita ndeka kuyikinira ndavuga ati uyu mupira banza aho uri kunjyana atari heza kuko hari igihe ukora sport wagera aho ugasa nk'ubivamo ugaca mu yindi nzira ukadeviyaho gato na deviyaho gato icyo gihe 2008 2009 njya ku ishuri ndavuga ati ah uyu mupira kubanza bishobora kutazampira igihe runaka ndavuga reka mbanze njye kwiga kuko abakinnyi benshi usanga cyane cyane we naho muri Afrika ntago bize ntiyiga uyahubwo niyajya ku ishuri ntago atsinda urukumva kubera wa mupira nanone byabone nakubwiye kujya mu bintu utumva ugasanga umupira ni washyize imbere cyane gusa ahantu nagaruka ko mu bihugu by'iwacu bitaratera imbere ugomba no kwiga ugomba no kwiga kuko umupira ntago wagukiza burundu hari abakinnyi benshi barangije kariyeri zabo mu Rwanda bakinnye bagaje no muri Tunisia ariko nabakene kuko batize yes kuko batize usanga ntago akize ntago agize wa mupira ntago wamukijije 100% niyo mpamvu rero kwiga nabyo navuze ati ya tinyamara hano ndabona byagenda bitya mba ndeviyeho gato ako kantu karambabaje ariko nanone ari wende cyo ni cyambabaje ubwo ni cyanshimije ni nkibazwa ndaweza kukivuga nta icyo tugiye kugeraho ni but what giye icyagushimishije kuruta ibindi byose cyo cyaba ari iki muri sport cyangwa ni mu buzima busanzwe haba mu reka tuvuge ikigushimisha kwa mu buzima muri rusange haba mu buzima bwa sport cyangwa se uvanye mu sport kuruta ibindi byose bo icyanshimishije wenda muri sport nkina ari na nishimye cyane ngiye nkinye mu kipe bita Sunrise yari kipe kizi ifite amafaranga imeze neza twaramenyereye gukina mu maclub yoroheje adafite amafaranga kandi noneho dishima kuko twagiye gukora test turi abantu benshi ariko ndayitsinda ntano nigeze nkora test ngo nsindwe ndayitsinda nya muri Sunrise bangira kapiteni harimo abakinnyi bakomeye bavuye muri za pere zahe pangira kapiteni wayo nishimiye cyane match twakinnye dukina n'ikipe ya Mukura turi gukina igikombe cy'amahoro icyo gihe na ba guverineri babaga bahari ari ku iyo match ntago nzayibagirwa harimo match nyinshi umuntu aba yarakinnye ugasanga ntago zakuvamo ariko iyo nayo ndayibuka iri mu match zanshimishije kabisa twakina igikombe cy'amahoro 2012 dukina na Mukura iradutsinda kuri penalty ariko twari twanganyije kimwe yarakuze cyane bo noneho tujye kukubaza muri kariya yawe watsinze ibitego bingahe niba ubyibuka ibitego rero nabitsinze ngeze muri Amerika kuko ngeze muri Amerika nakinnye imbere urumva mu Rwanda ho nari umudefenseur natsinze Sunrise natsinze nk'ibitego nkabingahe nkabitanu wenda cyangwa bitandatu muri Zebre naho ni nkuko za Interforce naho nuko ntago ari byinshi ko nabaga nkine nyuma nabaga nkine nyuma ariko hano muri Amerika narabitsinze ba Spanish barabizi ibyo nabakoreye barabizi nibyo nkibakorera na nubu nubwo wenda umuntu agenda agabanyaho gake gakeya ariko ibitego byatsinzwe ngeze muri Amerika uzi cyane utubwiye rero kuva igihembe cyangwa se ariho hantu watangiriye kariya yawe harabakinnyi mwakinanye icyo gihe ese harabakinnyi mwazamukanye niba banari ni bande bundi bo wagira icyo bavugaho mwabanye mu buhe buzima struggle mwagiyemo twabanye mu buzima bukomeye hariya mu nkambi bukomeye kabisa ubuzima bugoye
ibyo nakubwiye twavaga ibyuma mu nkambi ku gihembe hejuru ku gasozi tukajya gukora entraînement ibyumba mu mugi uruyane n'abana babakire bo mu mugi bo ukasanga bageze yo bateze amagare ama moto ibiki ibintu nk'ibyo ariko abo ngabo hari mu witwa Amani hari mu witwa Salomo hari petit frère uyu nguyu gafishi hari abitwa ba Kebe hari uwitwa Papi Nkunda hari muri Europe hari nabandi benshi bitwa ba Gasirimu twari abantu benshi ariko umupira twari tuzi nuko tutagize ayo mahirwe twese ngo tuzamukire icyarimwe uko nkubwo wenda icyo nkubwo wenda abantu navuga bahise babikomezamo cyane babaye ngiyewe na Papi na Gafishi abandi basa nk'ababigabanyijeho ariko nabwo bitavuze ko bari babi barabakinye beza ariko basa nk'abigabanyije ku Papi yavuyemo ajya muri police yavuye muri Zebre ajya muri Kibuye yavuye muri Kibuye ajya muri Kiyovu akira no mu kipe y'igihugu avuye mu nkambi Papi na Gafishi nawe yagiye muri Academy ya Pere avamo akina mu kipe yitwa Gisonga avamo akina muri za Bugesera Gafishi akina mu kipe yitwa Nyamagabe arayikinira Gafishi nawe ubona ko hari uburyo yagize access ku mupira nubwo bitamuhiriye neza ijana ku ijana ariko Gafishi nawe navuga ko yari kubizamo neza nuko ntabwo yumenyerera umupira uko bijya bigenda hari ukuntu bigenda bicika tu abo ngabo nibo navuga wenda nanjye tunabasubuza cyane aho muri hose reka tubabwire ngo big up muri hose mu mwese yavuze amazina abo bantu barimo ba Salomo ba Gasirimu ariko famiye yanjye ngewe wenda tugarutseho gatoya wenda ntibagiye ukavuga nk'abantu baba sportif kuko hari Gafishi hari Jado hari we mushiki wanjye witwa Tushima Angelique we ni numukozi ukomeye muri Ferwafa nawe yakinaga umupira ubu numu arbitre wa FIFA arbitre mpuzamahanga ari hari ya famiye rero byabaga birimo neza cyane yatwabaga tubirimo neza cyane nuko byaterwaga na miliya ahantu twabaga turi twarastragorinze cyane wajyaga gukina ugatahinza ari kwishe ukaza ukabona ibiryo cyangwa ukabibura ariko hano ujya kubona ukabona umwana ntashaka gukina kandi afite buri kimwe cyose afite ayo mahirwe afite ibibuga byiza twakiniraga mu bibuga bibi urumva ariko tukahangana n'ubwo buzima tu ikibazo cy'anyuma rero tugana no kumusozo reka nkubaze ngo ese niwe mukinyi watinyaga cyangwa se watubwiye ko ari wakinaga muri defense niwe mukinyi watinyaga cyane cyangwa se wabonaga ukabona iteka yo mwahu yaguteza ibibazo abakinyi rero barakomeye ni benshi ariko wenda ndavuga umukinyi twigeze guhura na Pere ifite Bokota. Bokota yagendaga nk'inkuba. Yarazi umupira uri amugabo kandi yarihutaga. Undi mukinyi buraho umuhanga abantu hari wenda batajye babona umutipe witwa Niyonzima Haruna. Haruna nawe icyo gihe yararimo abitwa ba Migi ariko Haruna yacengaga ikipe yose kandi n'uwa mukinyi utanga umupira n'ubwo ngo Haruna ushobora kugutinda mu marika Haruna ndebona atari umuntu w'ibigango ariko ntago byakunda ntago Haruna yabura gutanga passe nziza iva mu gitego abo bantu babaga bagoye noneho ndusubiye n'abandi twakinaga we na nko mu byiciro bimwe cyane bitwa ba harundi musore witwa Sebanani Crespo wakinaga muri Musanze Crespo yari umukinyi nawe yaratugoye championa sezo yose yari umuhanga cyane hari nabandi benshi nuko wenda barabo ngaho umuntu abayibutse ariko hari abakinnyi kabisa bari bazi umupira benshi wahuraga nawe ukavuga uti uyu mukinnyi umukinnyi nintamucungira hafi aragishyiramo birumvikana rero twaganiraga na Rugamba nkuko mu byumva yagize kariya cyangwa se yagize amateka akomeye mu mupira wa ruhago na n'ubu ngubu yatugiye ko akiwukina kandi aracyakora ibishoboka byose ngo yorganize n'udushampiyona cyangwa se amashampiyona ariko ahuza abantu batuye ahangaha muri Amerika kugira ngo n'ufite impano nawe abe hari ahandi azagera mu gihe kizaza rero wakoze cyane ntarakurekura reka mu magambo makeya ugire ubwira
ugire ikintu wabwira abantu badukurikiye kuri Home 250 News TV ndetse kandi ugire n'icyo ubwire inshuti zawe bamwe mu bo mwabanye n'abandi muri rusange. Urakoze cyane, ndasuhuza abantu bose banzi, ndabasuhuje cyane cyane ba kandi bakomeze bakurikire Home 250. Home 250 ni kinyamakuru kirimo gutera imbere, kirimo kuzamuka. Mu gitera inkunga, mukora ama subscribe menshi, mu liking, mu sharing ama video nk'aya ngaya, muyahereze bagenzi banyu, hanyuma tugende tubahereza ibintu byiza cyane biturutse kuri kino kinyamakuru. Abo wenda nabo nabwira barimo kureba iki kinyamakuru cyanyu bo anero inshuti wenda cyo nazibwira ni inshuti ni nyinshi cyane, nyinshi pe ni benshi mu ijambo rimwe abanzi mwese ndabasuhuza cyane cyane kabisa kandi mwirinde twirinde corona numvise utigeze uyivugaho coronavirus ntabwo yoroheye abantu hano muri Amerika ho iratugeretse ariko ku bushobozi bw'Imana byose birashoboka kandi wenda tuzasigara amahoro abandi muri mu bihugu byo muri Afrika aho ngahe wacu mukomeze mugira ikinyabupfura mwubahirize amabwiriza leta yagibaha muyubahirize neza bizafasha kugira ejo heza hazaza. Abanyamerika bo benshi ntibumva kuvumva ibyo baba babwiye uya gusanga ugasanga ni nayo mpamvu dufite umubare w'abantu benshi barwaye bapfa buri munsi. So rero nshuti zanjye bavandimwe ndishimye kandi nshimiye namwe mwaje kutureba, gasheje ndagushimiye cyane kuri ikiganiro tugiranye. Ubwo tuzakomeza kugenda tugira ibyo ibindi biganiro bitandukanye. Icyo navuga ndagushimiye kuba waje hano kundeba ukagira ibyo umbaza kugira ngo ngeze kuba kurikiye iki kinyamakuru cyanyu bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ubutaha turahari ntibumva n'igiswahili tuzabaha, bumva igifaransa tuzabaha, bumva icyongereza tuzabaha, indimi zose turazivuga. Yes. Ya murakoze cyane rero. Yari Home 250 News TV. Turabakunda kandi tubafite ibiganiro bitandukanye hirya no hino n'abatumirwa batandukanye. Tubibutsa yuko icyo tugamije nka Home 250 News TV ni ukuganira n'abantu batandukanye ariko twakwita nk'aho ari public figures cyangwa abantu bashobora guhindura societe binyuze mu bitekerezo batanga, binyuze mu bintu bakora bisanzwe, abantu bashobora kugufasha mu kuba wahindura ubuzima bwawe. Yari Home 250 News TV, turabakunda. Bye bye.